Yesi mwaramutse nshuti bakunzi ba Isanzure TV, nshuti bakunzi bacu mwese aho muri haba bari aho mu Rwanda n'abari hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no hirya no hino ibarayi n'ahandi hatandukanye. Tuzi ko mudukurikira muri benshi kandi nk'uko tugenda tubibona rwose mukanda subscribe bikatunezeza. Nyaboneka amakuru nk'aya ngaya ntakagucike kubera utakanze subscribe, kuko buriya udakanze subscribe nta kundi inkuru iragucika. Iyo ukanze subscribe rero inkuru hiti zikahitiza kuri telefone yawe iyo tuyishyizeho. So anyway rero nshuti zanjye, tudatinze ngiye kukugana n'undi kuri Ange Ingabire Kagame. Mu by'ukuri yatangaje ikintu akunda kurya abantu barumirwa kandi nawe koko ntucyumva uraza guseka. Umva uraza guseka wihirike. Ikintu yikundira kurya rwose umukobwa wa nyakubahwa Paul Kagame akunda kurya iki? Ndaje mbikubwire ndatse ndanakubwira byinshi ku buzima bwe nk'uko nabiguteguriye muri inkuru nagiye kukugezaho aka kanya munsi wa none. Reka no ntuge kure, nze nkugeze hi inkuru ku buryo burambuye. Yes, yitwa Ange Ingabire Kagame, ni umwana wa kabiri wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Rero uyu nguyu rero mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru igihe.com yatangaje ibintu abantu benshi barumirwa. Ese byagenze bite? Ni umwana wa Perezida rero, ni umwana wa kabiri Perezida Paul Kagame na Jeannette Kagame, akaba ari umukobwa wenyine muri uyu muryango ugizwe n'abana n'abandi bana b'abahungu. Nubwo rero atakunze kujya mu ruhame cyane, yigeze hari igihe ubwo yagiye ajya mu bikorwa bitandukanye ngira ngo n'ejo nabagejejeho yuko ashoje icyiciro cya kabiri, icya gatatu cya kaminuza, masters muri kaminuza ya Columbia. Uyu mukobwa rero, uyu mudamu Ange Kagame, hari ikiganiro yagiranye n'iki kinyamakuru nubwo hashize iminsi, ariko ntabwo hashize iminsi myinshi cyane. Rero muri iki kiganiro bagiranye yatangaje ikintu gikomeye akunda kwirira, ni ukuri abantu barumirwa. Ese wowe uratekereza ari iki? Urakeka ari igiki? Icyo kintu icyo nakubwira ko kiba mu biryogo ku bwinshi. Kiba mu biryogo ku bwinshi cyane, biraza kugutangaza. Ushobora gushyiraho agakomantere, biremeye rwose. Rero bimwe mu bikorwa uyu mudamu yakunze gukora nako yigeze gukora bikanavugwaho cyane, yigeze agaragara yaherekeje umubyeyi we aho bakiriwe na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri White House. Icyo gihe yari Barack Obama, mu gihe habaga inama yahuje Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abayobozi b'ibihugu bya Afurika. Uwo munsi Ange Kagame yaherekeje se muri White House, byatunguye benshi, dore ko ifoto ye yafashwe we na Perezida Kagame bari kumwe na Perezida Obama n'umugore we Michelle yakwirakwijwe. Ibyo bitangazamakuru byaranditse bivuga byinshi, ndetse namwe batangira guhuza politiki no kugaragara kwa Ange aherekeje umubyeyi we kugeza aho nyirubwite yifashishije urukuta rwa Twitter yareka COVID. Bitumvikana ukuntu bamwe bahinduye politiki kuba yarekeje se muri icyo gikorwa. Icyo gihe yaravugaga ati rero nti ngewe uyu ni papa wanjye, ni umubyeyi wanjye, kuba namuherekeza yagiye ahantu runaka ntabwo ari ibintu by'ibitangaza. Ahangaha donc abantu baravuga ati buriya arimo aramumenyereza ibiki n'ibiki, urumva. Ubwo rero ni ibintu byavuzwe kenshi cyane, ariko bigenda agenda agira icyo abivugaho. Ange Kagame rero akunda gukoresha Twitter cyane umunsi ku munsi, ndetse ibyo yandika bigakurikirwa cyane, kuko atangiye kuyikoreshereza amaze gushyiraho ama tweets menshi cyane. Wenda sinzi kandi ndebe ukuntu nabibereka. Ange Kagame akunze gukoresha Twitter cyane ku buryo amaze kugira abamukurikira benshi cyane. Ndashaka kubereka. Anyway, ni benshi cyane, wenda sinakirwa mbabwira umubare, ariko ni benshi cyane. Ubwo rero akunze gukoresha Twitter cyane mu bintu akunda kwandika, akabishyira kuri ku rukuta rwe rwa Twitter.
rwa Twitter. Donc bafite 1,366 uyu mugurikira amaze gutwita iminsi 10,000 n'ibihumbi bitatu. Urumva ni inshuro nyinshi cyane ku buryo mu by'ukuri bigaragara ko afite abantu benshi bamukurikira. Rero muri icyo kiganiro rero wenda tutagiye kure, urumva yagiye mu kiganiro yagiranye n'iki kinyamakuru. Ange Kagame yatunguye benshi mu biri bimwe yagiye asubiza aho abantu benshi of course abantu bifuza kumenya se uyu mudamu akunda kwirira iki, ese akunda iki, yeze mu buzima baho gute nyine ibintu nk'ibyo byose yagiye abitangaza, urumva. So rero muri iki kiganiro kirambuye yagiranye na igihe yatangiye abaza ati se ufite imyaka ingahe, icyo gihe 2014 yari afite 21, ariko ubu ngubu yariyongereye arongera baramubaza ati se nayahe magambo atatu wakoresha ugaragaza uwo uriwe by'ukuri. Icyo gihe arasubiza ati ndi inkora mutima cyangwa se loyal, ngira urukundo kandi mporana icyizere, nuko nguko yavuze. Hanyuma arongera amazi ati se kuki ati kuri ubu uhugiye muki, abamaze ati se warangije kwiga. Ahangaha twababwira ko yarangije kwiga masters, kuko ku cyumweru nibwo yambitswe icyo nakita irikamba ryo kuba afite masters yakuye muri kaminuza ya Columbia iherereye mu mujyi wa leta muri New York, mu mujyi wa New York muri leta z'umwe za Amerika. Rero ni ibintu byabaye ku cyumweru, ni ikirori cyabaye ku cyumweru, ngira ngo iyi foto murimo murayibona ni byabaye dimanche. So rero dukomeje mu kiganiro, bakomeje ukuntu yagiye asubiza. Nanone baramubaje ati hari ibikorwa bufite bijyanye no gufasha abatishoboye, ati nta bihari by'umwihariko, ati gusa hari ibyo nakoranye n'umuryango wa Mama Imbuto Foundation. Urumva yarangiye ati se ati umuntu agusabye kugira icyo uvuga kuri papa wawe mu magambo make wamuvuga hiki? Yaramusubije ati mbaye nshatse kugaragaza uwo papa ari we mu ijambo rimwe, navuga ko ari umurwanashyaka. Urumva mu ijambo rimwe yavuze ati namwita umurwanashyaka, ati yanyuze mu nzira z'inzitane ariko byaramwubatse, ntibyamuciye intege, tumwemera nk'umugabo ukomeye mu buryo ntagereranywa. Urumva nuko nguko yavuze yavuga umubyeyi we papa we umubyara nyakubahwa Paul Kagame. Yarongera amazi ati se naho mama wawe wamuvuga ute? Ati ni umuntu utikunda kandi uhamye, ati afatiye runini umuryango wacu, atakoreshwa ashoboye ngo abakunda bagubwe neza. Nuko nguko yashubije abanyamaza se wavuga iki ibintu ati wavuga ibintu bitatu ukunda ku Rwanda. Angela asubiza ati ni umuryango wanjye, ikirere ndetse n'amafunguro yawe, ibyo ngibyo nibyo akunda mu Rwanda. Ati nkunda umuryango wanjye mu Rwanda, ati nkunda ikirere cyaho, ati nkunda n'amafunguro yaho. Urumva yanditse mu myidagaduro no mu buzima busanzwe ukunda iki? Ange yarasubiza ati nkunda kugerageza amafunguro mashya, ati gusohokera muri resitora nshya, ati ndi kumwe n'inshuti zanjye, ati gutembera no gukina bowling. Urumva ibyo ni ibintu Ange Kagame akunda. Barongera bati se ukunda ayahe mafunguro? Aka ngaka karoni ka kayo nababwiraga, ntuzi aha hantu rwose ndabizi haraza kugutangaza. Ange Kagame kamande mbatera amatsiko by'umwihariko. Urumva rero yaravuze ngo wumve ibintu yasubije, avuga ngo nkunda capati, nkunda isombe n'amandazi. Anyway, nuko nguko bimeze. Ange Kagame kunda kwirira rero capati, yirira isombe n'amandazi rwose. Nuba nange kuvuga ngo nuba ufite ibyo bintu wamutumira ariko ntabwo wamubona. Ange rero barongera bati naho mu mikino by'umwihariko ukunda iki? Ati nkunda umukino wa basketball, naho ikipe ni Boston Celtics. Urumva arongera baramaze ati se ukunda muzika? Ati ubu niyihe ndirimbo ikuri ku mutima? Icyo gihe arashubije ati ni Stay With Me ya Sam Smith, ngira ngo murayizi abakunda iby'umuziki murayizi. Urangira amazi ati se ubaye umushoramari niyihe, niyihe washora amafaranga yawe mu Rwanda? Yarasubije ati rero njye mbaye umushoramari, ati nayishora mu bukerarugendo, ati kuko u Rwanda rufite ibintu byinshi nyaburanga n'amateka n'umuco ukungahaye cyane, ati hari kandi uburezi no kwikorera bisigaye bishyirwamo ingufu n'urubyiruko bigatuma rwiteza imbere, dore ko rugiye rugize hejuru
ya 50% by'abaturage bacu. Yongera amaze ati se uvuga indimi zinga, icyo gihe yavuze ati romvuga indimi ebyiri ntategwa, ati mvuga icyongereza, ikinyarwanda, ati ndetse n'igifaransa. Nibura igifaransa nacyo kivuga adategwa. Abanyamwatsi hari ibi ari ibihe udashobora kwibagirwa wagiranye n'umu, ati hari ibihe ushobora udashobora kwibagirwa wagiranye n'umuryango wawe, ati sinshobora kwibagirwa ingendo za Noheli dukora, ati by'umwihariko wa 2013. Igihe yongera amazi niki udashobora kwihanganira kubaho udafite, ati n'umuryango wanjye, tubura sinakwihangana kubaho ntafite umuryango wanjye. Noneho yongera amazi ninde ufataho urugero mu buzima bwawe kandi kubera iki, ati ni papa na mama, ati nubwo baba bikoreye umutwaro uremereye ute, dore ko bakora n'akazi gafatwa nk'akambere kagoranye ku isi, ntibajya babura umwanya na rimwe mu buzima bwanjye, nubwo abavandimwe banjye ati yewe no mu tuntu duto cyane, ati abantu benshi bananirwa kwita ku miryango yabo kubera imirimo bakora, ariko njye nkunda ukuntu bombi bafatanya kutwitaho, ati ndetse n'umwe ku giti cye kandi bakabibasha. Yongeye abajwe ati se ni na yahe magambo ugenderaho mu buzima. Angela yasubije ati si byiza kujya mu bintu utabishyizeho umutima wawe wose. Rwose yabasubije mu ijambo ryuje ubwenge ati buriya ati ntago ari byiza kujya mu bintu utashyizemo umutima wawe wose. Ati byaba bimaze iki kujya mu bintu utabishyizemo umutima, donc wabyihoreye. Urumva nongeye amazi ati se kwibohora kuri wowe bisobanuye iki? Abuze ati kwizihiza imyaka u Rwanda rwibohoreyeho, ati bisigiye umuryango wacu inshingano zikomeye, ati inshungu z'ababyeyi bacu zatumye tuba igisekuru cya mbere kibayeho mu Rwanda rwuje agaciro no kureshya kwa muntu, ati ni inshingano zacu kurinda no gusigasira icyo ababyeyi bacu bari biteguye gupfira. Ni amagambo akomeye cyane kandi yuzuye ubwenge, ngira ngo muri kubyumva. So anyway rero niyo nkuru nari ngufitiye uyu munsi, nagira ngo nkubwire Ange Kagame byinshi kuri Ange Kagame ku buzima bwe, hanyuma nanakubwire ese akunda kurya irihe funguro, by'umwihariko ako kandi ko nari ngufitiye ngira ngo wabyumvise. Ange Kagame akunda kwirira chapati, isombe n'amandazi. Urumva amandazi, chapati, isombe. Urumva ayo niyo mafunguro rwose umudamu Ange Kagame akunda kwirira rwose. Urumva n'umutumira rwose ntuzigore ujya kumutekera bya bintu ngo bikaze ngo byo muri Amerika n'ibiki, iryo ni ryo funguro akunda kwirira. Anyway rero mugumane natwe kuma cha YouTube ni Sanzure TV, mukande subscribe, ushobora gutera commentaire hasi biremewe, nyine wa likinga wa dislikinga uko wabishaka kose. So rero turabakunda, mugumane natwe. Salam, shalom.